Mupaka shamba letu. Umupaka isoko y'imibereho yacu. Mupaka shamba letu ni ikiganiro kigamije guhijaba abagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka n'abandi bagira uruhare muri ubwo bucuruzi. Ngewe ubu bucuruzi bumaze kongeza ku nyungu nyinshi. Uko tuvugana sinshobora gutegera ku muntu ngo ampereze mituweli. Nkarya, nkambara, nkisiga. Hii kazi yangu inanisaidia sana. Juu nachuruza tomate, matungulu, chonga. Antukena nisaidia sana. Juu siwezi kuwa na ile maisha ya omba. Taki niko najitupa mie peke. Mfite umwana wiga segonderi, mwishyurira ishuri, bose ubuzima burakomeje. Ni mu rwego rw'umushinga Mupaka shamba letu ugamije kubaka amahoro binyuze mu kubaka ubushobozi mu by'ubukungu ku bagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Mushyigizwaho n'umuryango mpuzamahanga International Alert binyuze mu mushinga wawo wa Mupaka shamba letu ugamije guteza imbere ubucuruzi buciriritse bwambukiranya imipaka no guteza imbere imibanire myiza mu karere k'ibiyaga bigari by'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ku nkunga ya Ambasade ya Swede n'ikigo cy'Ubusuwisi gishinzwe ubufatanye n'iterambere. Mupaka shamba letu. Turabasuje mwese abateze amatwi ikiganiro Mupaka shamba letu, tubifurije ibihe byiza. Ikaze muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe uruhare rw'amatsinda yo kuzigama ndetse no kugurizanya mu guteza imbere ubucuruzi bwambukiranya imipaka, ahanini bukorwa n'abagore n'urubyiruko. Muri kumwe na Solange Yanone. Ni ikiganiro Mupaka shamba letu, umupaka isoko y'imibereho yacu. Nk'uko mukunda kubibona, hirya no hino usanga abantu bakorana bafite amatsinda yo kubitsa no kugurizanya. Ibi bibafasha gukemura utubazo twa hato na hato tutabura mu buzima bwa muntu. No mu bagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, aya matsinda arahari kandi akora neza. Uyu mwanya mukurikire abagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka mu karere ka Rusizi. Baravuga uburyo aya matsinda yo kugurizanya no kubitsa yabafashije kongera igishoro bikanoza ubucuruzi bwabo. Nitwa Nyiramajyambere Adrienne, nkaba nkorera mu soko rya Kamembe, nkaba nkorera muri koperative abakundana ducuruza ifu y'imyumbati. Amatsinda ikintu yatumariye, nta gishoro twari dufite, adutera inkunga. Ya nkunga yaduteye twafashe dufata amafaranga yaduteyeho inkunga turayagabana mu matsinda tukajya kurangura, tubonamo igishoro. Tubona igishoro dukomeza gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Yego. Icya kabiri, ni izihe mpinduka mwabonye mu kwinjiza amafaranga bivuye muri ayo matsinda? Twagiye dushora ya mafaranga twafashe mu matsinda nyine, ya nkunga bagiye badutera. Noneho tugakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Twavayo tukaza muri wa gatandatu tukajya mu itsinda, rya tsinda tukara amafaranga twinjiye, tukabona amafaranga mbese dutanga mu itsinda tuyakuye he muri cya gishoro baduhaye. Yego. Mwadusobanurira uko aya matsinda mukoreramo akora? Murakoze. Nitwa Cishamati Maria Teresa. Itsinda ryacu ukuntu rikora, duterana buri wa gatandatu. Tukamenya ngo buri munyamuryango arabika amafaranga angana gute. Tukamenya ngo buri munyamuryango niba akererewe turamuca ibihano bingana gutya. Tukongera tukamenya ngo buri munyamuryango aratanga ingoboka. Ya ngoboka atanze ikazagira ikintu ifasha umuntu, ari uwagize ibyago, ari uwagize ubukwe, nuko twinjiza ku munsi wa gatandatu. Yego. Nyuma yo kwizigama rero mugabana muti? Nyuma yo kwizigama, ubwo turatanga, tumaze kwizigama tukamenya ngo buri munyamuryango ushaka amafaranga mu itsinda nuwuha akandika. Yakwandika agasaba amafaranga tugomba kumuguza, tukareba nyine amafaranga ari mu itsinda tukayaguza umunyamuryango. Agaruka ate? Ubwo mafaranga igihe cyo gutanga mu itsinda, igihe twayamuhereye, iyo itariki yigeze muri amezi 2 twavuze cyangwa 3, ubwo arazana, tureba mu gitabo igihe yatangiye amafaranga, twareba itariki ko yageze. Twamara kureba ko itariki yageze, nawe ababizi akongera akazana amafaranga, tukajya mu itsinda abanyamuryango, mu itsinda mbega abayobozi b'itsinda, tukareba ya tariki, tukareba amafaranga ko yayagaruye, tukareba umubare twamuhaye n'inyungu, ubundi rero tukayajyana kuri banki. Ni ikiganiro Mupaka shamba letu, umupaka isoko y'imibereho yacu.
ku mupaka w'Akanyaruho bafite amatsinda yo kuzigama no kugurizanya. Baradusangiza uko ayo matsinda yahinduye ubuzima bwabo binyuze mu nguzanyo. Nitwa Mukarusa Valentina, Perezidante y'Ikimina bita Tugira Ubukire Nyagasozi. Ikimina gihuza abagore bakuru ubucuruzi buciriritse bwambukiranya imipaka. Buri muntu yajyaga sevinga amafaranga yarangiza akaguza ariko agahabwa amafaranga angana nayo yazigamye. Twiteze impinduka nini ikomeye kuko buri muntu wese iyo wamugambiye umuntu ajyaga yizigama afite intego. Murumva ko za ntego zacu tugiye kugerwaho vuba bitewe no kuzaba twabonye inyungu ihagije. Amafaranga burya ni ikintu kibasha kuzamura ubukungu vuba. Buri muntu wese bafite intego kugura amatungo kubera inguzanyo niyongera, buri wese agafata inguzanyo n'ubucuruzi bwe buriyongera, barashe kuba arangura ibintu byinshi, abona inyungu nyinshi, noneho twiyongere mu iterambere n'umuturage nawe aziyongera kuko ibyo yashakaga azahita bibona ko tuzatwabiranguye tubifite. Wenda kubimina byanyu ubwo bizabiteza imbere gute? Buri munyamuryango azaka inguzanyo acuruze yunguke iterambere riza. Biroroha kwishyura ubwisungane mu kwivuza, bose barishyuye ariko baranahura umunsi ku wundi bakabahugura bakazamura imyumvire ndetse no kugabanya amakimbirane mu muryango. Ni ukuvuga ngo hari icyo ibi bikorwa Mupaka Chambalete ikorera hano muri uyu murenge, hari icyo byahinduye ku iterambere ry'abaturage banyu? Byarahinduye cyane nibo ba rugero rwiza. Usanga rero badufasha kwigisha abandi umunsi ku wundi, usanga rero bishyura mituweli imbere bakajya kwigisha abandi, bishyura Ejo Heza ndetse n'amahugurwa ya buri munsi. Ifatanyabikorwa arahari n'ejo zishobora kuzagenda ariko bazamuye imyumvire, amahugurwa ahura umunsi ku wundi. Ubu ngubu umupaka wa Burundi urafunze, umupaka we niwo ufunze, twebwe ntabwo ufunze. Ubu rero basigaye bakora mu murenge ndetse bakajyana no mu yandi masoko mu karere ndetse no mu kandi karere nk'Huye, ariko Burundi ho ntabwo bambukiranya n'ibicuruzwa, ariko ni ukwishakamo ibisubizo. Kera byabaga byoroshye ko bajyana ibicuruzwa i Burundi, ariko mu gihe hafunze twishatsemo ibisubizo, ahubwo bagenda mu yandi masoko, bajyana ibicuruzwa mu yandi masoko batarenze akarere ka Nyaruguru, ariko hari n'igihe barenga akarere bakajyana i Huye. Mukomeje gukurikira ikiganiro Mupaka Chambalete, umupaka isoko y'imibereho yacu. Mu karere ka Rubavu, abagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka nabo barasanga amatsinda yo kuzigama no kugurizanya yaratumye ubucuruzi bwabo bukomera ndetse bamenya umuco wo kuzigama. Nitwa Ikimanizanye Jariya, nkaba nkorera muri iri tsinda. Turaza tukazigama, twarangiza tukagurizanya. Waba ufite ikibazo nyine ukaguza, ukajya kurangura, ukabasha kwambuka ugacuruza. Nize mpinduka wabonye mu kwinjiza amafaranga bivuye muri aya matsinda? Impinduka nabonye ni uko natangiriye kuri 500 nkoteza, ariko ubu ngeze kuri 4 nkoteza buri cyumweru. Ubwo iyo ngize nk'ikibazo cyo kwishura mituweli cyangwa kwishura umwana ishuri, ntago bingora, ndaza bakanguriza, nkabasha kujya kwishura ishuri cyangwa mituweli, nkongera nkayagarura mu tsinda, nkanatanga inyungu. Uko natanga inyungu zayo bakugurisha. Wakumva ngo wahere kuri 500 none ugeze ku 2000, yakwibaza byagenze bite? Impamvu mbere nazigamaga 500, mbere najyanaga imboga muri Kongo, ariko ngeze aho mpindura ubucuruzi, nkajya njyana imboga, akaroti, kugira mbashe muri bya bindi 2 mbashe kubonamo ayo gukoteza. Nimba mu mboga mbonye 2, muri karoti nkabona 1000, bya bibiri ndagenda mbihahishe 1000 nyishira ahantu paka yazuzura 4,000 mbashe kuyazana mu tsinda yose, sinayakoresha ngo nyarangize. Twabaye bamwe, ubwo no guhura na mugenzi wanjye, namubwira ikibazo mfite agahita cyumva. Twagera mu tsinda, wavuga ikibazo cyawe ukacyumva, umugenzi wacu yagira ikibazo twabasha kumugoboka. Amazina yanjye nitwa Jean Paul Muhire. Mw'itsinda habaho gahunda yo gufashanya no kugurizanya. Mbere tukiza dufite igishoro gikeya, ubwo rero twayegeye itsinda turabwira tugurize. Bamaze kutuguriza twongeye igishoro, maze kongera igishoro nako n'inyungu yaje kwiyongera. Tuva kuri ya mafaranga 10,000 yakunga bya buri munsi ukajya ku 15 bitewe ko igishoro cyongereye. Gukora amatsinda ni inyungu, kubera ko n'ubu mbonye imari ihenze amafaranga yafite, natambira aba perezida uti munguriza amafaranga, nabonye imari ibunaka, shaka ko nayirangura ubundi nkayohereza bakayincururiza.
kandi ya mari ntabwo naburamo inyungu y'amafaranga runaka ikaba itancitse. Amazina yanjye nitwa Bizimana Chanceline. Aya matsinda urebye nyine tugirana n'inama igihe umuntu aba afite ikibazo yo mu rugo yazana ubuzima tukamugira inama bikagenda neza. Ni ikiganiro Mpaka Shamba Letu, umupaka isoko y'imibereho yacu. Denis Bazile w'Ingabiye ni umuhuzabikorwa w'umushinga Mpaka Shamba Letu muri Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Arasobanura impamvu batera inkunga amatsinda yo kuzigama no kugurizanya y'abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Dufite amatsinda 112 tuyafasha mu buryo butandukanye, haba kubongerera ubushobozi cyane cyane mu bijyanye n'imicungire y'ayo matsinda, ariko nanone twabateye inkunga mu buryo bufatika, inkunga y'amafaranga, aho ayo matsinda yose 112 yabonye miliyoni 56 mu mpera z'umwaka ushize. No kuvuga ko buri tsinda nibura ryabonye 500,000. Ayo mafaranga akaba ari ayo kubafasha kongera ubwizigame bwabo, bityo noneho bakabona uburyo bafata inguzanyo kugira ngo bongere igishoro cyayo, ya nguzanyo bakayishyura bongeyeho inyungu ntoya bumvikanyeho. Ariya mafaranga kandi nanone ni ikintu bahuriyeho kibafasha gukomeza kunga ubumwe, kuko niyo ntego y'ibikorwa byacu, ni ukubaka amahoro, ni ukubaka ubuvandimwe, ni ukubaka imibanire myiza, c'est un lien de solidarité. Ibyo rero byose bibafasha kubona inguzanyo bitabasabye gutanga ingwate. Hari n'uburyo tubahuza n'ibigo by'ishoramari, ndavuga nka RIMU, noneho ingwate ikaba ari itsinda. Ikindi kandi bibafasha nyine kongera umutahe wabo, uretse wenda ibindi bibazo bahura nabyo cyane cyane bitabaturutseho, nko muri iki gihe batabasha kwambuka imipaka kubera ikibazo icyorezo cya Ebola kiri muri Kongo, ariko ubusanzwe ubanaga ko bagenda bongera igishoro, ubucuruzi bwabo bukagenda butera imbere kubera ko babona aho baguza amafaranga bakongera umutahe wabo, bityo uwacuruzaga 50,000 akaba yagera nko ku 100,000 cyangwa 150. Mukomeje kumva ikiganiro Mpaka Shamba Letu, turimo kugana ku musozo. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Bwana Prosper Murindwa arasanga amatsinda yo kugurizanya no kubitsa afite akamaro gakomeye mu kubaka ubumwe n'iterambere ry'ubucuruzi ku bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Amatsinda rero ni ikintu gikomeye cyane. Icya mbere, iyo abantu bakorera hamwe bashobora kugera ku kintu umuntu umwe atageraho, kuko abantu bahuza amafaranga bazigama, ni nako babona amafaranga ahagije yo gutanga inguzanyo mu nzira zoroshye kurusha izo kujya mu bigo by'imari bitewe n'icyo umuntu akora icyo ari cyo. Aha rero aya matsinda nicyo kintu cya mbere abafasha, kandi iyo umuntu yemeye gukorana n'abandi aba yarenze urwego rwo kuba nyamwigendaho, aba yarenze urwego rwo kwikunda, aba yemeye no gukurikiza amabwiriza ngengamikorere iryo tsinda riba ryemeranyijeho. Ubwo rero abantu iyo bamaze kwishyira hamwe biba bisobanuye ko bazarindana, ko buri wese azafasha undi kwishyura. Niyo mpamvu niyo bafashe inguzanyo nk'itsinda baba basa naho bafite ubwishingizi magirirane, umwe yishingiye undi. Rero amatsinda turayashyigikira cyane, kandi agafasha mu kuzigama, iyo discipline yo kuzigama, noneho hakazamo no kubona inguzanyo zoroshye hagati y'abagize itsinda kubera kwizerana bifitemo. Abari bateze amatwi ikiganiro cyacu iki umunsi nta tugisoreje. Turabashimira mwese abakigizemo uruhare. Abagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, Meya wa Rubavu Prosper Murindwa na Denis Bazile w'Ingabiye bagize uruhare muri iki kiganiro. Ndashimira kandi by'umwihariko Jasmine Duhirwe, Christine Ndacyayisenga na Jean Uwamahoro bafashije gutegura iki kiganiro. Nyina Solange aya none naho ubutaha.